ni gute uwo twibuka muri ibyo birori uwaduhaye ibyo birori umwami w'abami umunsi we tutakora ibirori ku minsi yacu dukora ibirori niba dukora ibirori ku minsi yacu ku munsi we twagombye gukora ibirori bimeze bite ku bwanjye numva twagombye gukora ibirori bishushanya ibyo tuzakora umunsi azaza imbona

kuko icyo kibazo umuntu ubuyobe imitego n'ibitero bya sekibi ububasha bwa muntu urumuri rwa muntu umutsindo ubutabazi bw'abamarayika ubucibwe bwa shitani ubutabazi bw'abatangatirwa inyenga ku isi muri umunyu w'isi muri urumuri rw'isi za nyagasani kirisitu yeza zakozwe mu kiganiro cy'ubushize twaganiriye ku bwami bwabanjirije ubwa kirisitu uyu munsi rero turaganira ku bwami bwa kirisitu nyirizina ariko mbere y'uko tubigeraho ndagira mbanjye nshimire abavandimwe badahwema gutera urubuga inkunga hari ubw'ubushobozi ari n'ubw'ibitekerezo kuko ari imwe mutuma rukora ndashimira kandi abavandimwe badahwema kungaragariza ko turi kumwe ku rugamba hari henshi bagiye batangira rwose urugamba bakaba barugeze kure tegera mubashimire ariko nifuza ko mwakwiyongera muri benshi kugira ngo se ikibi tuyereke ko yezu yatsinze ko nitwe tugomba kugaragaza umutsindo wa kirisitu kuririmba ngo kirisitu yaratsinze kandi y'imbwa zirirwa ziniga abana b'imana tureba zibatesha umutwe abantu bava mu misa agahitira mu bapfumu abantu bakava mu misa agahitira mu byumba by'amasengesho babarya utwabo babakorera ibya mfurambi icyo ndumva tutaba tugaragaza umutsindo wa kirisitu tugomba rero kugaragaza umutsindo wa kirisitu buri wese ahari akumva yuko ubwo bubasha abufite ko muri batisimu duhabwa ubusasiruduti ubuhanuzi n'ubwami mbere y'uko twinjira mu kiganiro ndagira mbanze nsubize ibibazo by'abavandimwe bimwe mu bibazo babajije hari uwitwa godanse nyirabutorano aragira ati mbashimiye inyigisho mukomeje kutugezaho ukuntu muduhugura nkaba naramenye ibibi bya sekibi byose n'amayeri yayo nyagasani waguhaye ingabire yo kurwanya uwo mwanzi nanjye ndashaka kugufasha urwo rugamba ntabwo ar'igihe yayihaye igihe nyine twese turayifite twese ababatijwe ingabire yo kwirukana sekibi turayifite ko twese twarahiriye kurwanya sekibi rwose icyo tujye tukibukiranyaho twasezeranije imana ko tugiye kurwanya sekibi ntabwo rero twari kugira isezerano ryo kurwanya sekibe ngo bibeye ko duhinga zo kurwanya sekibe ahubwo ikibazo ni uko tutazikoresha ariko twese turazifite umuvandimwe jizere nawe akagira ati mwatubwira izo mbuga eshatu zindi naho tugakurikirana ese isengesho kuri zoom muracyarigira mwaduhadirese tukazikonekita uvandimwe arabaza iby'imbuga n'ibya zoom ndumva ngiye kumuha nimero cyangwa n'abandi bazikeneye bazibonereho yuzamusobanurira ibijyanye n'imbuga ni zeru karindwi mirongo inani n'umunani mirongo irindwi na karindwi gatatu rimwe zeru gatandatu ndayisubiramo zeru karindwi mirongo inani n'umunani mirongo irindwi na karindwi gatatu rimwe zeru gatandatu abakeneye kumenya amakuru y'imbuga nuko zikora mwahamagara kuri iyo nimero kugira ngo umuvandimwe abasobanurire uwitwa mukashaka angeliike aragira ati icyishimishije ni uko menye inzira zose se kibi akoresha ngo aduteshe umutwe buriya kwihangana gutera kunesha kandi umuti wo gutsinda shitani ni ugusenga no gusuzugura ibibazo aduteza ibi ni ukuri wumva ko mugendamo urushaho kubimenya kwihangana gusenga no gusuzuguranya nayo imbwa ntese utayisuzuguye usenga ubundi kuko tugomba kuyereka ko ejo yayitsinze tukayisuzugura witwa sharilote kasayi aragira ati papa faustin imana ibaha umugisha natwe itwongerera ukwemera itwongerera ukwemera ikibazo gusiba kurya bihuriye hehe no kwirukana amashitani shitani shitan niyo ntiyabigutegeka murakoze hari aho igeze avuga ati iriya shitani yirukanwa no gusiba no kwiyiriza ubusa urumva yagaragazaga ko biterwa n'ubwoko bwa shitani ariko rero ntibivuga ko gusiba kurya ari byo byirukana shitani umuntu niwe wirukana shitani bijyanye ikintu kirukana shitani cya mbere ni ukwitagatifuza ni ukunga ubumwe na yezukirisitu ko ntiwagirukana utunze ubumwe na yezu yezukirisitu utunze ubumwe ni umubyeyi bikira mariya udafatanije n'abatagatifu ni ukunga ubumwe nijoro hari abantu rero bafashe kwiyiriza ubusa nka hari byo njya nita imyigaragambyo imyigaragambyo aho kugira ngo umve ko imana ari so kumva yuko niwe uyiriza ubusa ngo uke imana yari yarakwimye ikiguha bityo ni ukwigaragambya ntabwo kwiyiriza ubusa ari ukugira ngo imana iguhe iki ubundi abantu babifashe nabi kwiyiriza ubusa ni mu rwego rwo kwitagata kugira ngo uteshe agaciro umubiri nta kindi kwiyiriza ubusa ni gute agaciro umubiri ngira ngo hari n'abatagatifu bikubitaga amahwa bakagira gute kugira ngo babaze umubiri werekane ko umubiri atari bukugize kugizwe na roho ibyo rero ni ibyo abantu bamaze gutera intambwe mu kwemera bamaze gutera intambwe mu kwitagatifuza kuko twese duhamagarirwa kwitagatifuza ukavuguta ibindi byose ndabona bigenda neza mushiha mushihanara uretse nawe uretse urwango naruretse ishyari naruretse inzika naraziretse ibyaha narabiretse igisigaye ni ukubabaza umubiri wanjye ari arizo kose kwiyiriza ubusa umutima wawe wuzuye mu rwango ishyari inzika ironda koko n'ironda kare n'ironda rubu bimaze ntacyo bimaze uba utigihe ko kwirukana ibyo ni ko kwirukana ashani hari igihe rero na shitani ibigisha nyine kwiyiriza ubusa hari izo duherutse kurwana zivuga ko harabo zibitoza zikabategeka kwiyiriza ubusa kuko ngo uyinza rimaze kubica nibwo zibazunguza kuko umubiri wacitse intege zigatangira kubereka ibyo zishakiye byose badashobora gukora ubushishozi ku kubyo babona kuko nyine bazahaye bazengereye ni ibintu rero byitonderwa ntitugapfe kubyirukira uko tubonye witwa mariseline mukantabana aragira ati ''yezu ni muzima mumfashe dukubite utwibasiye umuvandimwe wanjye'' ubwo rero bavandimwe umuvandimwe aratabariza umuvandimwe we twese duhagurukire rimwe kugira ngo dukubita kihishe mu muvandimwe wa mariseline mukantabana eee mu gakubite yezo yaratsinze umuvandimwe ejene aragira ati urakoze cyane muvandimwe faustin byewe watumye nkura mu kwemera ndakomera cyane yezu aguha umugisha kandi umubyeyi bikira mariya agutwikirize igishura cye nawe ndabikwifurije muvandimwe uwo mugisha no kuba mu gishura cya bikira mariya kuko n'ubundi ntabwo twatsinda tutari mu gishura cye mu gishura cye niho twihisha imitego y'umwanzi reka rero mbere y'uko dutangira ikiganiro cyacu tugiture umubyeyi bikira mariya ku izina ry'imana adata n'umwana nawe we mutagatifu amina umubyeyi wacu bikira mariya ngo tuge iki kiganiro cyacu kandi ngo tumiranguze dufatanye muri iki kiganiro tuvuga ku bwami bwa kirisitu dusabirere uwo mutagatifu rero kugira ngo atuyobore ndakuramutsa mariya wuje ntimuhana n'imana wabihuje ahagure bose umugisha nayo ezi umwana wabyara asingizwa mpare mutagatifu umubyeyi w'imana urajya udusabira twanyabyaha kuri ubundi gihe tuzapfira amina ku izina ry'imana data na mwana nawe mutagatifu amina ngira ngo mu gusoza ikiganiro cy'ubushize twabonye ko kirisitu ari umwami w'amahoro umwami w'amahoro rero igihe avutse abanyabwenge baje kumuramya baje kumuramya ariko abaswa baramuyobewe abanyabwenge baje kumuramya ariko abaswa baramuyobewe icyo kintu ugitega amatwi nawe ibibazo uteseye ndi mu banyabwenge bajya kuramya yezu cyangwa ndi mu baswa bamuyobewe birirwa bashakisha hirya no hino baramubuze uva mu kiliziya ukajya mu bapfumu ukajya mu cyumba ukajya ukajya ukajyayo ushakisha hize uwaramubuze umuswa ariko abanyabwenge bo baje kumuramya bayobowe n'inyenyeri bazi ko ari ibihe ariko n'umwami w'igihugu yavukiyemo ntiyamenye aho ari nawe yarabaririzaga abashumba abaciye bugufi bagira umwanya wo gutega amatwi ijwi ry'imana nabo bamenye aho ari ariko abiyita abahanga bose birabacanga nawe rero ndagira ngo ukanguke urebe niba ubu waramenya aho yeza ari utakirirwa ushakisha hirya no hino icyo gihe waba uri umunyabwenge ariko niba ugishakisha waramubuze kuko nyine ntabwo uri umunyabwenge kandi utari umunyabwenge aba ari umuswa umwami w'amahoro rero yaravutse avuka ari umunyamahoro avuka ari umunyamahoro ntawe wateyeho amahani ari abanze gucumbikira umubyeyi we bikira mariya ari abagize gute bose ntawe yateyeho amahane yemeye kuvukira mu mukira ari umunyamahoro n'amatungo yari ahari ntigeze ayahungabanya reka turebe icyo mutagatifu matayo atubwira mu ivanziri ntagatifu ya yezu kirisitu ko yanditswe na mata y'umutwe wa kabiri kuva ku murongo wa mbere kugeza cumi na kabiri matayo umutwe wa kabiri kuva ku murongo wa mbere kugeza cumi na kabiri umutwe uravuga ngo abanyabwenge baza kuramya yezu yezu ntabwo abaswa abaswabo muramya abanyabwenge nibo baramya yezu yezu amaze kuvukira i ibetherehemu ya yudeya ku ngoma y'umwami herode abanyabwenge baturutse iburasirazuba bazi baziye ruzarimu babaza bati umwami w'abayahudi uherutse kuvuka ari hehe urumva barabazi inkuru itazwi n'umuntu uwo ari we wese abahatuye nta n'umwe ubizi ko umwami yavutse w'abayahudi ishwi twabonye inyenyeri ye mu burasirazuba none tuje kumuramya eee umwami herode abyumvise akuka umutima we na ye yose nyine abatari abanyabwenge yumvise yezu bakuka umutima abandi baturutse iyo gihera baje kumuramya ariko umwami na ye yose bakutse umutima barahamutse muzajya mwumva disa bakuca umutima naza muzarimbuka agiye kuza azanye ibyorezo azanye ibiki azanye ibiki ntabwo abo bamuzi abamuzi ntibakuka umutima bajya kumuramyo bamenye aho ari ari muri ukarestiya ntago ari muri taberi na koro ntago ari mu gitambo gitagatifu ngo ari mu ijambo rye aho ni tumusanga uyu munsi tukamuramye abandi bayobewe aho ari abandi bakutse imitima bahangayitse bataye umutwe umwami rero akoranya abatware bose n'abahereza abitambobigisha amategeko n'umuryango aba n'abigisha amategeko b'umuryango basiganuza aho kirisitu yagombaga kuvukira akoranya abatware bose n'abahereza bitambo bumve n'abahereza bitambo bayobeweho yavukiye n'abahereza bitambo n'abigishamategeko bigishaga ibye bavuga ko azaza ko azagira gute bose bahayobewe bafata ibitabo rero batangira gusoma kugira ngo bamenye aho yagombaga kuvukira baramusubiza bati ni ibetherehemu ya yudeya babisomye mu bitabo ariko maso ye barahumye ntibashobora kumenya aho yavukiye ariko mu bitabo ho barahasoma bati ni ibetherehemu ya yudeya kuko aribyo umuhanuzi yanditse ati nawe beterehemu umusozi wo muri yudeya si wowe giseswa mu mijyi yose mu mijyi yaho yose koko kuko ari wowe uzaturukaho umutware uzaragira uzaragira umuryango wa isirahire umuryango wanjye barabisomye mu bitabo barahavumbuye nuko herode atumiza babanyabwenge rwihishwa abasiganuza igihe inyenyeri yabonekeye abohereza ababwira ati nimugende mubaririze iby'uwo mwana maze nimubona muzabimenyeshe kugira ngo nanjye njye kumuramya amayeri ajye kumuramiza inkota kugira ngo nanjye njye kumuramya kandi arashaka iki kumuramiza inkota bamaze kumva amagambo y'uwo mwami baragenda nuko ya nyenyeri bari babonye mu ma mu burasirazuba ibajya imbere irinda igerara hejuru y'aho umwana yari ari irahagarara ngo babone inyenyeri barishima cyane binjiye mu nzu babona umwana na nyina mariya nuko barapfukama baramuramya babona umwana na nyina maria nuko barapfukama baramuramya hano hari ibangamutumva ese ko bapfukamye yeza ateruwe na nyina maria ubwo baramije umwana nyina baramureka aho nawe wibaze baramuramya hanyuma bapfundura impago zabo bamutura zahabu ububane n'imibavu bamutura zahabu ububane n'imibavu ese ko yezu yari uruhinja aya maturo yahawe ndi nawe ukibaze eee cyokora baburirwa mu nzozi kudasubira kwa herodi banyura indi nzira basubira mu gihugu cyabo iyo nivanjira intagatifu wenda kongera ngo tuvugeho kaba abanyabwenge abanyabwenge bamenye ko umwami yavutse ntabwo bagiye imbokoboko ntawujyibwa mu rutwe rusa ehh ku ibyo utunze byose uwo mwami niwe biguhaye nawe ugomba kugira ute kubimutura kugira ngo umwereke ko umwubashyi urabona ko bamutuye ibyiza bafite bamutuye zahabu ububane n'imibavu bamutura zahabu ububani n'imibavu ibintu by'agaciro nawe rero icyo ngira ngo nkubwire ni uko ku munsi wa kirisite umwami ubu wagombye gutangira gutegura icyiza uzamutura mu byo utunze ikiza uzamutura mu byo utunze uramenye ntuzature nka gahini gahini yari umuhinzi ngo yajya gutura gutura igitambo agafata injonjori z'ibishyimbo injonjori z'amasaka injonjori z'iki ibyiza kabisigarana akajya gutura ibyo yabitura rero Imana ikabyanga naho abiri yajya gutura agafata ikimasa cy'umushishe akaba aricyo atura imana ikishima aho kugira ngo gahini akosora amakosa ye avuga ati mpamvu ituroryange ritakirwa nuko nturi byaboze reka njye nturi bizima ahubwo aribeshya cyangwa shitanira amubeshye reka nta n'umuntu wibeshye ni se sekibi se kibi yaramubeshye nkuko nayo yibeshye se sekibibi byitubeshya nayo yo nibyo yibeshye kuko kugira ngo sekibi ive mu ijuru yagize ishyari rya muntu iravuga iti ni ingenda nka mushuka yari itaraba sekibi yari ikiri mu marayika bakiriya mpayika beza ni ingenda nka mushuka imanira mwanga imuce noneho mba ari jyewe usigara ku ibere ishutse muntu ihita icibwa umuntu aracungurwa icyo gishuko rero yaguyemo nicyo yashukishije gahini ntabwo iri tumve wowe tora turara amatura ntiyakire ica muntu umuna wawe abere numara kumwica icyo gihe amatura izayakira kuko nta wundi uzaba uhari wo kwitura aramwica maze kumwica impani mu igihano cyo kuba ruvumwa akazahora yerera atagira aho ashinga ikirenge eee ni ukwibeshya tujye tumenya gukosora nawe rero ku munsi wa kirisite umwami ndetse n'indi minsi na buri cyumweru uko ugiye gutura reka ku cyumweru tuba twagiye gutura amaturo yacu Padiri padiraturu umugati na divayi byahinduwe umubiri n'amaraso bya hezo bigahindurwa umubiri n'amaraso bya Yezu kirisitu nawe ugatura mubyize imana yaguhaye kugira ngo bifashe kiliziya gu kwamamaza ingoma y'imana ugatura n'ibyifuzo n'ibibazo byawe mwemukajya mwibagirwa gutura igihe cya konsekarasiyo ugomba gutura ibibazo byawe ugatura ibyifuzo byawe ugatura ibyishimo byawe ugatura ibibazo byawe ugatura agahinda kawe ariko ugatura n'uko ubwiza imana yaguhaye kandi ntuture injonjori ntuture ibyabuze ugatura ibiri bushimwe ya maturu burya ibanga reka mbabwire ibanga ryo gutura narabivuze n'ubundi ndabisubiramo abantu bakorera sekibi yaba ari umushahara nta kintu ashobora kuwukoresha atabanje gutura sekibi kuko yahita imuvunira umuheto yaba ari ufite amatungo nuko imyaka ni uko byose iyo rero bafasheho bike bakayitura bya bindi byose bisigaye bihita bibi sekibi ibyo rero duhurira ku masoko n’ayo mafaranga ari muri sirikirasiyo arazerera hatabayeho rero ya maturo yacu natwe dutura kuko burya iyo utuye mu byiza imana yaguhaye rya turu tuyi imana irihe umugisha wa mugisha ukajya no mu byo wasigaranye wa mugisha rero wagiye mu byo wasigaranye niwe uhangana na wa wamuvumu waba abandi babituye sekibi bityo bigatuma wamuvumu utatugeraho nicyo bitumariye bidufitiye akamaro kanini ariko icyo nshaka kuvuga hano kuko ndi ku munsi wa kirisite umwami ndagira ngo ku munsi wa kirisite umwami ntuzature injonjori uzature rwose ituro rishimwa uture ibyiza ko ubyiza imana yaguhaye niba yaraguhaye byinshi uture byinshi niba yaraguhaye bike uture bike nicyo bikira Mariya yatubwiye ikibeho ikibeho bikira Mariya yarabuze ngo uwahawe byinshi atange byinshi uwahawe bike atange bike ariko ntihakagire ntihakagira icyo atanga yee yarabivuze kibeho ntabwo ari byo mpimba kuko aza agaciro ko gutanga ku munsi wa kirisite umwami rero na wese umunsi umuganura wa w'abakirisitu mu muco nyarwanda abana baganuzaga ababyeyi sinzi nawe bikibaho ariko niko byagendaga ku buryo n'aho amajyambere aziye umwana wigaga akarangiza amashuri umushahara wa mbere byari bizwi wabaga ari uw'ababyeyi yawuganuzaga ababyeyi bakaganura kuri za mvune ze yiga kuri za mvune akora akazi bakaganuraho ku bijyanye rero kera wenda ibyo by'amajyambere bitaraza abana baganuzaga ababyeyi kuko niba imyaka yeze amasaka yeze ibishyimbo byeze ingano zeze uburo bweze n'ibindi byose bezaga ibya mbere mbere y'uko barya aho mbere bagombaga kubishyira ababyeyi bakajya kubaganuza ababyeyi nabo bakaganuza abatware abatware, bakaganuza umwami natwe rero abakirisitu kuri uyu munsi wa kirisitu umwami twagombye kuganuza hapadiri bacu reka nibo batwari mu bwami bw'ingoma y'imana mu bwami bwa kirisitu hapadiri nabo bakaganuzaho abe pisikopi abe nabo bakaganuza papa twese twishimira ko kirisitu ari umwami ari umwami wacu tugaragaza ubwami bwe bwatugize umwe ku munsi wa kirisitu umwami tukishima tugakora ibirori tukanezerwa ingoma zikavuga abivuga bakivuga intore zigahamiriza abaririmba amakorara akaba yateguye koko indirimbo z'umunsi wa kirisite umwami ku buryo umunsi wa kirisite umwami umuntu utari umugatorika yagombye kubaza ngo ariko uyu munsi habaye iki ukabona umwanya wo kumubwira ko kirisite ari umwami ko ari umunsi wa kirisite umwami ko kirisite ari umwami bakabaza uyu munsi habaye iki mu rwanda by'umwihariko by'umwihariko mu rwanda ngira ngo turabizi ko u rwanda rwatuwe kirisitu umwami icyo ntabwo utakizi nicyo gihugu cyonyine ku isi cyatuwe kirisitu umwami ku mugaragaro kandi akagiturwa n'umwami wacyo n'umugabekazi umwami akiyambura ikamba rye umugabekazi akiyambura ikamba rye bakayatura kirisita umwami bakamubwira umwami akaritura kirisita umwami umugabekazi akaritura bikira mariya bakavuga ko ari bo bagenga n'abagaba b'iki gihugu ibi ni ibintu byabaye umunsi mukuru w'iminsi itatu yose ntabwo rero ari ikintu abantu bagombye gufata gutyo gusa yego kirisitu ni umwami w'isi nijuru ariko wakwibaza n'ikibazo tese ko kirisita ari umwami w'isi nijuru kuki yashatse ko bamwegurira u rwanda Erega ni we wabishatse ntiba bishatse ntiba abishyira mu mwami umwami arabikora kubonekereza yuko nubwo bamwe bavuga ngo ni bya politiki ni abazungu babimutegetse ni aho byaba byaranyuze hose ariko wakwibaza utese mu bindi bihugu ku cyo abo bazungu batabitegetse mu bindi bihugu ku abasenyeri baho batabitegetse mu bindi bihugu ku kipapa atabitegetse kubera icy'u rwanda hari impamvu izwi n'ijuru ryonyine izwi n'ijuru ryonyine kuko niryo ryabishatse gutyo niryo ryabishatse nk'uko uburundi nabwo bwatuye igihugu cyabwo umutima utagira inenge wa bikira mariya byemaze kubyumva ko abarundi nabo batuye burundu umutima utagira inenge wa bikira mariya byaranunguye ntiwabaye ibi bintu ijuru ryabikoze rigamije iki n'ubu ndacyabyibaza nawe ubitekerezeho wibaze kugira ngo u rwanda ruturwe kirisite umwami uburundi buturwe umutima utagira inenge wa bikira mariya ku isi yose bifite igisobanuro uyu munsi tutazi cyangwa tutasobanura kirenze ubwenge bwacu ariko tutakwiriye gufata nk'ibisanzwe tudakwiriye kunyuraho ngo twigendere tujya turirimba ngo ikimana yakunze we wacyanguteye hey kirisitu rero ni umwami w'isi yose nijuru ariko yahisemo u rwanda ngo rumumere umunani cyangwa umuganura natwe rero twagombye kumwereka ko twashimishijwe n'uko yaduhisemo twagombye kubimwereka ku munsi wa kirisite umwami rero ntizere ko buri wese azaba yabyiteguye akenda yagafuze ariko witeguye no kuri roho witagatifuje kugira ngo utazamera ha undi wagiye mu bukwe wa undi yavuze watumiwe mu bukwe akagenda yambaye umwambaro utari uw'ubukwe umukwe akaza kumwitegereza akavuga atari kose kumva n'abandi bose bambaye imyambaro uriya yaje ati mu mubohe mu mujugunye hanze umwambaro w'ubukwe twara uwuhawe muri batisimu ku munsi wa kirisita umwami uwo mwambaro ugomba kuba ukayangana ubengerana uru rupapuro ruranduye nirwo narangeye kubaho urugero ariko ndabona rudakeye nk'uko uwo mwambaro wagombye kuba ukeye rega burya murabikinisha iyo umusasirere duhotaye gushyiraho igitambaro kirakavuga ngo uyu mwambaro uzawugeze mu bwami bw'ijuru utanduye ntabwo ari imikino uwo rero ugomba kuwambara no mu birori byose bya kirisita umwana uhereye ku cyumweru kuko biba ari pasika n'iyindi minsi mikuru ya Kiliziya witoze uko uzawambara ku munsi w'indunduro na ukeye ukitoza kuwufura ku buryo buri cyumweru kuko ari pasika ugomba kwinjira muri pasika ya nyagasani uwo mwambaro ubengerana mu minsi mikuru yose ukawambara ubengerana witoze uko uzawambara ku munsi w'indunduru igihe uzarebana na kirisitu amaso ku maso mu rukundo rwa yezu yadutegetse ko umwambaro tuzawugeza mu bwami bw'ijuru utanduye ariko adushyiriraho n'abo kuwufura batatubaze isabune batatubaze amazi batatubaza n'umushahara abasasiruduti intebe ya penitensiya niko kamaro kayo ni ugufura wa mwambaro kuri uriya mwambaro ushushanya roho yawe ngo uhore ibengerane yezu rero yadushyiriyeho penitensiya adushyiriyeho abasasire bo kufura kugira ngo uhore ubengerana uzagenda wanduye mubwire ko wabuze iki wabuze isabune wabuze amazi wabuze amafaranga yo kwishyura uwufura wabuze iki wabuze iki dufure rero umwambaro wacu kugira ngo tuzagende dukeye twibaze ikibazo gikomeye wibaze utese niba iyo nibuka batisi yanjye cyangwa ivuka ryanjye nkora umunsi mukuru za zagatoba akazisatura inyama zikaribwa ibintu byose umuntu ku rugero rwe agakora umunsi mukuru umwana wawe munsi yavukiye wagera cyangwa se umunsi yabatirijweho wagera ugatumira inshuti n'abavandimwe umwana wanjye yagize imyaka iyi n'iyi umwana wanjye aribuka isabukuru y'abatisimuye tukishima tukabyina kuri iyo ubiriye ya padiri cyangwa iyo uwihaye imana bikagenda gutyo ni gute uwo twibuka muri ibyo birori waduhaye ibyo birori umwami w'abami umunsi we tutakora ibirori ku minsi yacu dukora ibirori niba dukora ibirori ku minsi yacu ku munsi we twagombye gukora ibirori bimeze bite ku bwanjye numva twagombye gukora ibirori bishushanya ibyo tuzakora umunsi azaza imbona nk'ubona yego mu gitambo cya misa turabikora ariko mu gitambo cya misa niwe wituraho igitambo ariko natwe twagombye kugira umwihariko wo kumwereka ko twamuyobotse tukamutaramira tukamunanura tukamuganuza ku bukirisitu bwacu bavandimwe ubwo ubwira umwumva ntavunika nzi yuko mwese mubyumva kandi mubishaka kandi mumukunda si ukumwamamaza kuko muramuzi kuko si amajwi yaratsinze nta majwi akeneye yaratsinze ntabwo mushakira amajwi ahubwo ndabibutsa icyo twagombye gukora twese nge nawe nuriya nabariye habwa ari ukumushakira amajwi yaratsinze umwami w'amahoro rero amaze kuvuka yashinze umuryango mushya nk'uko data yashinze umuryango wo mu isi rya kera ku bahungu cumi na babiri ba yakobo ni nako yezu kirisitu tuza kubona uko yashinze umuryango muhi abahungu cumi na babiri bayakubo turabisanga mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa mirongo ine n'icyenda umurongo wa kabiri kugeza makumyabiri na karindwi igitabo cy'intangiriro kugira ngo tujye tureba ibintu by'imana uko bigenda ibintu by'imana biba bifite gahunda nta kajagari kaba karimo ntako nta na kamwe nta kaba mu bintu by'imana intangiriro umutwe wa mirongo ine n'icyenda umurongo wa kabiri kugeza makumyabiri na karindwi nimwegerane mwumve bana ba yakobo mwumveso isiraheli rubeni uri imfura yanjye imbaraga zanjye umuganura w'ingufu zanjye umuganura w'ingufu zanjye wuzuye ishema n'ububasha wisumagira nk'amazi yo mu isumo kuko wuriye uburiri bwa so ukanduza uburyamo bwanjye simeoni na levi ni abavandimwe inkota zabo zifatanya mu bwicanyi umutima wanjye ntukage mu migambi yabo si nk'ifatanyi n'amateraniro yabo kuko bishe abantu mu burakari bwabo maze mu burahuke bwabo bagatema ibiti by'amabwiriza burakavumwa uburakari bwabo bukaze n'umujinya wabo ukabije nzabavangura muri yakobo mbanyanyagize muri isiraheli yuda woweho abo muva indi imwe bazagusigiza ukuboko kwawe gutsikamiye ijosi ry'abanzi bawe na bene beneso bazagupfukamira yuda uri nk'icyana cy'intare mwana wanjye uzamutse uvuye ku rugamba yaciye bugufi abunda nk'intare kandi nk'intare y'ingore ninde wamutsimbura inkoni y'ubwami ntizatirimuka mwayuda ni y'ubutware ntizajya kure y'ibiganza bye kugeza igihe uwo igenewe azazira uw'amahanga azayoboka rumva hano yakobo yari arimo kuraga abana bari ko akanahanura uzaza ubasumba kugeza igihe wigenewe azazira iyo nkoni barayifite butwari ariko hari igenewe uw'amahanga azayoboka azirika ku muzabibu indogobe ye ku ishami ryawo umutavu w'indogobe ye y'ingore amesa umwambaro we muri divayi n'igishura cye mu mutuku w'imizabibu amaso ye yatukujwe na divayi n'amenyo ye yezwa n'amata zaburoni azatura ku nkombe y'inyanja ku cyambu cy'amato sidoni bazagabana imbibi isakari ni indogobe ikomeye iryamye mu nzitiro muzitiro rwagati yumva uko kuruhuka ari byiza kandi abona ko igihugu gihimbaje maze atega umugongo ngo bamukorere yemera imirimo y'uburetwa dani azaca imanza mu muryango we nk'uko indi miryango ya israel ibigenza dani araba inzoka mu muhanda imiri mu kayira iruma ifa irumifarasi ku gitsi maze uwo yarihetse agacuranguka agacuranguka uhoraho niringiye agakiza kawe gadi abambuzi baramwambura nawe akambura abasigaye inyuma sheri agira ibyo kurya binuze akagabura ibyo kurya bikwiye umwami Nefutari nefutari nimara akazi yiruka cyane ikabyara ibyana biteye ubwuzu yosefu n'urugemwe rushinze ka hafi y'isoko idudubiza amashami yarwo akarenga hejuru y'urukuta rw'urugo abarashi baramugondoje bamurasa bamusagariye ariko umuheto we ntiwavunwe n'amaboko ye yagumanye umurego abikesheje ikiganza cy'imana nyir'ubutwari ya yakobo n'izina ry'umushumba n'urutare bya isiraheli abikesheje imana imana yaso ihora ifu igufasha na nyirububasha ugumugisha imigisha y'ijuru mu kirere imigisha y'inkenga ibundikiye ikuzimu imigisha y'amabere niyinda ibyara dore imigisha ya so isumba imigisha y'imisozi yahozeho n'ibyifuzo by'imirambi ya kera irakoranire mu mutwe wa yuzefu ku ruhanga rw'uwagizwe indatwa mu bavandimwe be benyameni ni ikirura gitanyagura mu gitondo aconshomera icyo yishe nimugoroba akagabanya nimugoroba akagabanya iminyago iryo ni ijambo ry'imana bavandimwe murumva uko yakobo avuga abahungu be bariya abahungu be uko bavuga mwumvise ko avugamo ababi n'abizi ntabwo ari beza gusa ntabwo umuryango w'imana wigeze ugirwa n'abantu beza gusa haba harimo ababi harimo n'abeza niyo mpamvu nashatse kubisoma kugira ngo mu byumvi kuko hari abantu bibeshya bakumva yuko umuryango w'imana abantu bawo bose bagomba kuba ingorororoke kuva ku muto kugeza ntabwo ari byo imana igusha imvura yayo ku babi no ku beza ikavusha izuba ku babi no ku beza n'iy'itora itora babi ntabeza ntabwo itora beza gusa niyo mpamvu rero mwumvise uburyo yakobo avuga abahungu be mwumvise ndetse wasanga abeza ari bo bake ukurikije uko yavuze bariya rero abahungu ba yakobo nibo bagize umuryango nibo bari batangije cyangwa bashingiweho nizo nkingi z'umuryango wa isirahire umuryango w'imana nibyo rero nabwiye mu bwami bwa kirisitu niko na yezu yashinze umuryango mushya ku ntumwa cumi n'ebyiri kugira ngo zisimbure ba cumi na babiri bo mu isezerano rya kera ibyo ntabwo ibintu by'imana biba bifite gahunda nta kajagari kazamo nta na kamwe biba ari ku mugaragaro ba cumi na babiri bo mu isezerano rya kera muri abo ba cumi na babiri naho muraza gusangamo yuda wamugambaniye nkuze gusangamo peterowamwihakanye umuryango w'imana abo bahoramo bayoda ba petero bande baba barimo kugeza igihe isi izashirira aha rero bibeshya bakumva yuko umuryango w'imana udashobora kuzamo agatotsi ntabwo ari byo kubera iki bwa bwigenge bwa muntu umuntu arigenga reka tubirebe mu ivangiri nta gatifu ya yezu kirisite uko yanditswe na mutagatifu mariko umutwe wa gatatu umurongo wa cumi na gatatu kugeza cumi n'icyenda mariko umutwe wa gatatu umurongo wa cumi na gatatu kugeza cumi n'icyenda mariko umutwe wa gatatu umurongo wa cumi na gatatu kugeza cumi n'icyenda yezu atora ba cumi na babiri hanyuma yezu azamuka umusozi maze ahamagara abo yishakiye ubwe baramusanga abashyiraho ari cumi na babiri kugira ngo babane nawe kandi ngo abatume kwamamaza inkuru nziza abaha nububasha bwo kwirukana ruhumbi yarabahamagaye arabatoza arabatuma abaha nububasha bwo kwirukana ruhumbi abone simoni ari we yahimbye izina rya petero na yakobo mwenezebedeyi na yohani umuvandimwe umuvandimwe we aribo yahimbye irya bo ibya bo wane rigesi bo wane rigesi bikavuga ben Nkuba na ndereyeya filipe na ndereyeya filipe matayo tomasi yakobo mwene arufeyi Tadeyo simoni umunyeshyaka na yuda isikariyoti wa wundi wamugambaniye iyo nivanze ni intagatifu murumva yuko uko ya kobo avuga ibigwi by'abahungu be na yezu hari abavuga ibigwi hari abaha amazina y'ibibyiniriro n'ibintu bisa rwose ibintu by'imana bigenda bisa kandi bihererekanya nicyo tuvuga ngo uko ibihe bihora bisimbura niteka nta kajagari kazamo yezu rero yatoye ba cumi na babiri bo gusimbura ba cumi na babiri bo mu isezerano rya kera ubwa bwa kirisitu bukorera ku isi yose no mu ijuru bukorera ku isi yose no mu ijuru ku mwami nyirizina atuye mu ijuru ariko akanakorera ku isi mu buryo bwa roho akorera muri kiliziya ye kiliziya rero yashinze ni kiliziya imwe itunganya igatorika nibwo bwami bwa kirisitu ku isi yabusigiye ububasha kiliziya imwe itunganya gatorika yasishinzwe neza ukristo ku ntumwa cumi n'ebyiri nibwo bwami bwa kirisitu ku isi yabusigiye ububasha bwo gukiza ibyaha kuko nyine mu mirimo yakoraga harimo gukiza ibyaha ubwo bubasha rero yabusigiye abamusimbuye hereka turebe mu ivangiri ntagatifu ko yanditswe na mutagatifu yohani umutwe wa makumyabiri ku murongo makumyabiri na rimwe kugeza makumyabiri na gatatu yezu yongera kubabwira ati nimugire amahoro nkuko data yantumye nanjye ndabatumye amaze kuvuga atyo abahuhaho arababwira ati nimwakirereho mutagatifu abo muzakiza ibyaha bazabikizwa abo mutazabikiza bazabigumana iyo nivanjire ntagatifu turebe ikintu gikomeye yezu yakoze hano ikintu cya mbere kubera ko ari umwami w'amahoro yabanje kuba hanyine yamahoroye ni umwami w'amahoro twarabibonye no mu kiganiro gishize ni umwami w'amahoro arabwira iri ati nimugire amahoro yezu yongera kubabwira ati nimugire amahoro urumva nta n'ubwo ari bwo bwa mbere yahoraga yongera kubabwira ati nimugire amahoro kuko yahoraga yibutsa ko ari umwami w'amahoro ntabwo ari umwami w'intambara ntabwo ari umwami w'induru ntabwo ari umwami w'agahinda ntabwo ari umwami w'inzangano n'icyari n'amatiku n'ibiki ni umwami w'amahoro eeeh akurikizaho ijambo rikomeye nk'uko data yantumye nanjye batumye iri jambo rirakomeye ateruye ubutumwa se yamuhaye ntacyagabanijeho arabubahereje ubwo icyo gihe bakoze iki ihererekanya bubasha yezu yakoze ihererekanya bubasha ntabo yasigiye ubutumwa nkuko data yantumye nange ndabatumye amaze kuvuga atyo abahuhaho arababwira ati ni mwakirero mutagatifu abo muzakiza ibyaha bazabikizwa abo mutazabikiza bazabigumana nta wundi rero ufite ubwo bubasha uretse abasasiredoti babuhabwa na kiliziya kiriziya kubwo bubasha yezu yabusize muri kiliziya ye kiliziya ikabuha abe kiliziya ibinyujije kuba episikopi ikabuha abapadiri kiriziya ikabuha papa kugira ngo bakore mu izina rya yezo bakize ibyaha abo muzabikiza bazabikizwa abo mutazabikiza bazabigumana niba utagiye mu ntera ya penitensiya ibyaha byawe murometse ko nta wundi kuri iyi si ufite ububasha bwo kubikukiza uretse padiri wenyine ha ibindi uribeshya urishuka ngo hari abajya babashuka ngo ngo imyenda yaratabutse mwegererayo mujya he imyenda itabutse se ikuraho ijambo yeze ubwe yivugiye ikuraho itegeko rya heze eee ntabwo ikuraho itegeko rya yezu aho mutazabikiza bazabigumana muri ba cumi na babiri yezu yatoyemo uzamuhagararira ari we petero hey muri ba cumi na babiri ntabwo yabatoye ngo abashyiraho babe mu kivunge usange buri wese ahondana n'undi ntabwo ari uko Imana ikora muri ba cumi na babiri yatoyemo uzamuhagararira amuha ubutumwa ku mugaragaro reka nabyo tubirebe mu ivangere intagatifu ku yanditswe na mutagatifu matayo umutwe wa cumi na gatandatu umurongo wa cumi na gatatu kugeza cumi n'icyenda matayo cumi na gatandatu umurongo wa cumi na gatatu kugeza cumi n'icyenda turebe icyo yezu avuga ubu turi kuri kirisiti umwami niwe tukurikiranye kugira ngo tumenye ibye kuko ntituzizihiza umunsi we tutazi ibye tutazi ubwo bwami bwe ubwo ari bwo ko ni kirisiti umwami umwami rero aba afite ubwami ntabwo biba ari ikigare ntiwaba umwami udafite ubwami udafite abayoboke ni yemeza ko yezu ari umwana w'imana Yezu ageze mu gihugu cya kayizariya ya filipo atangira kubaza abigishwa be ati abantu bavuga ko umwana w'umuntu ari nde baramusubiza bati bamwe bavuga ko ari yohani batista abandi ko ari eriya abandi ko ari yeremia cyangwa umwe mu bandi bahanuzi byongera kubabaza ati mwebwe se muvuga ko ndindi simoni petero aramusubiza ati wuri kirisitu umwana w'imana nzima yeza aramubwira ati yeza amusubiza agira ati urahirwa simoni mwe nayo nasi kuko atari umubiri n'amaraso byawe biguhe ishuri ni data nidataho mu ijoro noneho rero nkubwiye ko uri urutare kandi kuri urwo rutare inzuba akawukiriza kiliziya yanjye n'ububasha bwo mu kuzimu ntibuzayitsinda nzaguhe imfunguzo z'ingoma y'ijoro icyo uzaba waboshye munsi kizabohwa no mu ijoro n'icyo uzaba wabohoye munsi kizabohorwa no mu ijoro iyo nivanjira intagatifu peteru uru rutare kuri urwo rutare nzubakaho kiliziya yange ntabwo avuze kiliziya zanjye ngo zibe ari nyinshi nta n'ubwo bwavuze kiliziya ngo arekere aho ngo tuzagire urujijo usanga abantu bibaza igihe niba abantu basoma bibiriye aha hose umuntu yibaza idini y'ukuri ni iy'ishyi idini y'ukuri ni iy'ishyi idini y'ukuri ni iyashinzwe na yezu christian kuko icyo kibazo umuntu ukikibaza ntabwo mpamvu ikintu ateke idini y'ukuri ni iyashinzwe na yezu christian kuri urwo rutare nzubakaho kiriziya yanyu n'ububasha bw'ikuzimu ntibuzayitsinda nzaguha imfunguzo z'ingoma y'ijuru icyo uzaboha ku isi no mu ijuru kizaba kiboshye icyo uzabahora ku isi no mu ijuru kizaba kibohoye urwo rufunguzo yezu yahaye petero bararuhererekanya kuva kuri petero uyu munsi rufitwe na papa faransisike rufitwe na papa francis umunsi umwe nyarinde imwitangwa ry'ubwepisikopi numva ibaruwaye ariyandikiye abe bisikopi abasaba guha umusasiruduti ubwepisikopi yavuzemo byinshi ariko hari icyo nasigaranye mu mutwe kandi gikomeye ndagisubiramo wenda nawe niba ari ukizi icyo nasigaranyemo ni uko yavuze ngo ku bubasha mpabwa n'intebe ya petero nicara nicayeho ntabwo yavuze ngo ku bubasha bwange ntabwo yavuze ngo ku bubasha bwa papa ku bubasha mpabwa n'intebe ya petero nicayeho iyo ntebe rero bagenda bayisimburana bayisimburana urwo rufunguzo ni ububasha ni amasakaramu intoki ziduha ni amabwiriza n'amahame y'ukwemera iyo kiriziye ibipanze ijuru rya yezu yari abibemereye nta maka ijuru rijya ryo rirakonfirima gusa icyo uzaboha ku isi mu ijuru kizaba kibuhoye icyo uzabohora ku isi mu ijuru kizaba kibuhoye ni ukuvuga ngo icyo uzemeza ku isi ijuru nta zindi mpaka nuboha ijuru zizadanangira nubohora ijuru rizatwika iminyururu ntububasha kamere tujye tureka imikino ubwami bwa kirisitu nta mikino irimo ikindi rero ubu uzayababuze ati ububasha bw'ikuzimu kiriziya yanjye ntibuzayitsinda usarebe ntako butagize kuva mu itotezwa rya mbere kugeza n'uyu munsi kirizira iratotezwa ariko ntishobora guhirima ntishobora gusengeka n'ubwo wagira uti ntishobora ni isezerano izageza igihe yezu kirizita azazira nibwo isi yose yahaguruka ikayirwanya ntibishoboka ntabwo byashoboka mu kinyarwanda baravuga ngo nta nduru irwana n'ingoma ingoma ya kirisitu isumba ingoma zose niyo umunsi avuze ngo izindi zihagarareze ahagarare ni uko nyine ari umwami w'amahoro atari umwami w'intambara yaza kuba umwami w'intambara uwari kujya yitera hejuru wese yari kujya ahita agira gutya ati funga kinwa hehe ariko ni umwami w'amahoro arareka abantu bose bakidegembya bagakora ibyo bashaka bakamukubita bakamutuka bakamupfura ubwanwa bakamubamba ku musaraba si uko yari abuze imbaraga n'ububasha ni umwami w'amahoro n'uyu munsi ubwami bwe burangwa n'amahoro iyi ni yesu kirisitu rero yahaye kiriziya ye umurimo wo kwigisha kuyobora no gutagatifuza kandi akababwira ko ari kumwe nabo iminsi yose kugeza igihe isi izashirira kugeza igihe isi izashirira niyo mpamvu njya njya abantu iyo barimo bavuga ngo kiriziya yarayobyeye kiriziya yagize gutera iri iri kugeza igihe isi izashirira yayobite se yeza ayirimo niba yeza ayirimo yayobite kandi yeza avuga ati nigenzira ukuri n'ubugingo none yeza ari muri kiriziya ye uravuga ngo yarayobyeye cyane se uvuze ko na yeza yayobyeye iyo uvuze ngo kiliziya yarayobye uvuze ngo yezu yarayobye kuko kuvuga kiliziya ni ukuvuga yezu kiliziya na yezu ni nk'amazi n'ifu ntabwo ushobora kubivangura wamaze kubivanga hey aravuga ati ndi umuzabibu mukaba amashami ndi umutwe mukaba ingingo zanjye kiliziya na yuzu se wabivangurute aravuga tuzabasuzugura ntigize azabasuzuguye uzabubaha ntigize azabayubashye twitonde tumenye ko ubwami bwa kirisitu nta mikino reka turevangire intagatifu yanditswe na mutagatifu matayo umutwe wa makumyabiri n'umunani umurongo wa cumi na gatandatu kugeza makumyabiri yezu wazutse atuma abigishwa be yezu uwazutse nuko abigishwa cumi n'umwe bajya mu reya ku musozi yezu yari yarabarangiye bamubonye barapfukama maze ari barapfukama bamwe ariko bashidikanya yezu arabegera arababwira ati ntawe ubasha bwose ijuru no ku isi ko umwami w'ijuru n'isi ntawe ubasha bwose ijuru no ku isi ni uko rero nimugende mwigisha amahanga yose mubabatize ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu mubatoze gukurikiza ibyo naba ibyo n'abategetse byose dore kandi ndi kumwe n'amwe iminsi yose kugeza igihe isi izashirira dore kandi ndi kumwe n'amwe iminsi yose kugeza igihe isi izashirira isi nishira wenda nyuma yo gushyira ku isi uzamugire kwezi atakiri muri kiliziya ariko igihe isi itarashyira ubu bwa yarabisezeranye ndi kumwe namwe iminsi yose ntabwo ari buri kwezi cyangwa buri cyumweru iminsi yose ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza igihe isi izashirira yee yee abaha kandi ububasha bwo gutura umubiri we n'amaraso ye w'igitambo w'igitambo kuko yituyeho igitambo ku wa gatanu mutagatifu abasigira abasigirayo ubwo bubasha bwo guhora bafatanya nawe gutura icyo gitambo kuko ari kumwe nabo iminsi yose kugeza igihe isi izashirira buri munsi bagomba kumuturaho igitambo eee buri munsi bamuturaho igitambereka tubirebe mu ivangiri nta gatifu ko yanditswe na mutagatifu mariko cumi na gatandatu ku murongo wa cumi na kane kugeza makumyabiri mariko cumi na gatandatu umurongo wa cumi na kane kugeza makumyabiri eeeh yeza uyabahaye ububasha bwo gukiza indwara no kwirukana rombi ibindi turaza kubibona muri Yohani hanyuma abonekera ba bandi cumi n'umwe bari ku meza maze abatunganyiriza ukutemera kwabo n'umutima wabo unangiye kuko bari banze kwemera abari bamubonye amaze kuzuka nibwo aba ati ni muge mu isi yose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose uzemera akabatizwa azakira utazemera azacibwa dore kandi n'ibimenyetso bizaranga abazaba bemeye mu izina ryanjye nge bazirukana ruhumbi bazavuga indi mishya bazafata inzoka nibagera kandi n'icyo bankwa kica ntacyo kizabatwara bazarambura ibiganza ku barwayi bakire ni uko yezu amaze kubabwira atyo ajyanwa mu ijuru maze yicara iburyo bw'imana naho bo baragenda bajya kwigisha hose nyagasani bibafashagamo kandi ijambo ryabo akarikomeresha ibimenyetso byariherekezaga eee abahaye ububasha bwo gukiza indwara kwirukana ruhumbi n'ubwo kuticwa n'amarozi eee byose ye arabiduhaye kubera ukwemera kubera ukwemera ubwami bwa yezu buzahoraho kandi ububasha bw'ikuzimu ntibuzabiwe utsinda kugeza igihe aziyereka abantu bose kuko abe bahorana nawe ku buryo butagaragarira isi duhorana nawe mu gitambo cya Misa. reka turebe vangiri ntagatifu yanditswe na mutagatifu yohani umutwe wa cumi na kane ku murongo wa cumi na gatanu kugeza cumi na karindwi niba koko muzabaha amategeko yanjye nanjye nzasaba data azabaho undi muvugizi uzaza kubana namwe iteka Uwo wubonereho nyirukuri isi idashobora kwakira kuko itamubona kandi ntimumenye mwebwe ariko muramuzi kuko abana namwe kandi aza kandi akababamo ye ni ukuvuga ngo ku buryo bwaruhu yezu turahorana ari muri twe ari muri twe ku bwaruhu mutagatifu ariko abisi bo ntibamubona kuko atabatuyemo abisi bivuga abatamwemerera abatamwemera ntabwo bashobora kumubona kuko ntabwo abatuyemo ariko abamwemera abatuyemo mu buryo bwa roho abatuyemo mu buryo bwaroho ni ukuvuga ngo rero yezu kirisitu yatsinze urupfu yatsinze icyaha yatsinze shitani kandi abamwemera nabo baratsinze mu izina rya yezu kirisitu baratsinze mu izina rya yezu kirisitu bavandimwe rero tugomba kumenya niba twemera ko kirisita ari umwami afite ubwami kandi ubwo bwami bwe tugomba kububamo tukabamo tutari ku ruhande ubwami bwe ni kiriziya ese uyu munsi wakwemeza ko ubwo bwami ubukora mu iki ikintu bukoramo ni igiki nicyo dukora muri kiliziya ya yezu Ni yezukirisitu yezu yezukirisitu akora muri twe yezu yezukirisitu yabanye natwe kuri iyi si abana n'intumwa atubamo uyu munsi uyu munsi navuga ko dufite ibintu bikomeye kurusha abo kurusha abo babanaga bamureba amaso ku maso kuko abamurebaga ku maso bari bari hanze ye ariko twebwe uyu munsi ntabwo ari ukumureba gusa turamuhabwa twagongere kugira ukwemera kuruta uko bamurebaga kuko twebwe tumuhabwa akaduturamo nibyo nigeze kubabwira kare ariko nza nzagusanga hari aho nibeshye gato yuko yasigiye kiliziya ye ububasha bwo kumuturaho igitambo bwo kumuduha tukamwakira tukamurya akaba muri twe natwe tukaba muri we reka mu mwivanje ntagatifu ko yanditswe na mutagatifu matayo umurongo wa makumyabiri na umutwe wa makumyabiri na gatandatu kuva ku murongo wa makumyabiri na gatandatu kugeza makumyabiri n'icyenda ni uko bafungura yezu afata umugati amaze gushimira imana arawumanyura awuhereza be ati ni mwakire murya iki ni umubiri wanjye ni mwakire murya iki ni umubiri wanjye arongera afata n'inkongoro arashimira arabahereza ati ni munweho mwese kuko iki ari amaraso yanjye ayisezerano agiye kumenerwa benshi ngo bababarirwe ibyaha ndabibabwiye sinzongera kunywa ukundi ku mbuto z'umuzabibu kugeza ku munsi nzanwera divayi nshya hamwe namwe mu ngoma ya data yezu rero dusigiye umugati na divayi nk'umubiri we n'amaraso ye adusezeranya ko ari amaraso agiye kumenerwa benshi ariko twe tukagira akarusho ko kumuhabwa akaba muri twe natwe tukamubamo tukabana nawe bavandimwe rero reka aha ikiganiro cyacu mbashishikariza kwitegura umunsi wa kirisite umwami kugira ngo buri wese awitegure ku giti cye witegure mu ngo zanyu mu miryango mu witegure muri kiliziya kugira ngo kuri uwo munsi isi yose izabone ubwami bwa kirisito ndatekereza ko nawe arimo dutegurira amakado y'ijuru nawe aradutegurira byinshi bizatuma dukomeza kubana nawe bizatuma tuba muri we nawe akaba muri twe duharanire rero kwitegura buri wese yitegure nta dusoze tumusaba inema n'imbaraga zo gutegura uwo munsi ku izina ry'imana data na n'umwana nawe mutagatifu Amina umubyeyi wacu bikira mariya ni we witeguye yezu ukirisitu aza ku isi uramusama uramutwita uramubyara ndagira ngo rero uze udufashe natwe kwitegura umunsi mukuru we umunsi w'ubwami bwe ushushanya igihe azazira tumureba n'amaso udusabire inema n'ingabire zo kumwumva no kumwumvira nyagasani yezu ukirisitu nyiri muwe ndagusanga urambura ikiganza cyayo ku bana bawe bamanuye mo n'ububasha ubwenge ubuhanga ubushishozi kugira ngo bashobore kwitegura umunsi wawe maze umunsi wawe uzabaheshe uzaguheshe uzabaheshe imbaraga nawe uzaguheshe ku isi yose ndagusanga umanurire ububasha bwawe ku isi kugira ngo abatuye isi bose ubahe ubwenge bwo kukumenya ngusanga ububasha bwawe buduhe kurimbura ububasha bwa sekibi ku isi kugira ngo uwo munsi uzabe isi ifite amahoro n'ibyishimo sekibi mu izina rya Yezu kirisitu ndakwirukanye uve mu bana b'imana ujye mu nyengamuriro imitego wategaga abantu ngo batamenya kirisitu umwami ndahishenye mu izina rya jesu kirisitu imitego wategaga abantu ngo batitegura umunsi wa kirisitu umwami ndahishenye mu izina rya jesu kirisitu ububasha wari ufite ku bantu ndaburimbo mu izina ryezukristo imigambi yawe ndayishenye mu izina ryezukristo ibyo wabongorera ndabitwitse mu izina ryezukristo amashusho waberekaga ndayarimbo mu izina ryezukristo amashusho waberekaga ndayarimbo mu izina ryezukristo rya ryo munyegamure yuzuye kuri sito yaragutsinze yezu agutsindiye mu butayu Yezu agutsindiye mu murima w'imizete yezuye agutsindiye ku musaraba yezu yaduha duhabasha bwo kugutsinda mu izina rye umubyeyi w'ibikiramarire nta gukandagira kumena umutwe umubyeyi w'ibikiramarire nta kujanjagure ubusugibwa w'ibikiramarire ni bukuri imbere ubutasamanywa cyangwa bwa bikiramariye ni bukuri imbere icyubahiro bikiramariye hamwe hejuru ni kikuri imbere yezu ye yakubiswe n'izikurimbure umusaraba yezu yezukirisitu yabambwaho n'ukuri imbere ugende ujye mu nyengamuriro genda sitande akwirukanye mu izina ry'ukirisitu genda ujye mu nyengamuriro genda ujye mu nyengamuriro genda ujye mu nyengamuriro muriro. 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 Ishoka ingabo zo mu ijuru nikwasa umutwi inkoto yamarayika mikayile nigushinge mu gakano ni, ni gusatura mara. Nkota ikota yamarayika ni gushaburi. ndagutegetse mu izina rya yezukristu upfukame munsi musaraba yezu Kristo yabambweho munsi ibirenge bya bikira Maria. munsi inkota za z'abamarayika bakuru munsi kwa y'ukwemerakwakiriziyo imwe gatorika itunganye yashinzwe na yezu kirisitu ku ntumwa cumi n'ebyiri ukiri ikiganza cy'uburyo hejuru urahiriye imbere y'ubutabire bw'imana imbere y'imana data na mwana na mutagatifu kutazagaruka kuri iyi si kutazongera kuyobya abatuye isi kutazongera kubeshya abatuye isi kugiye kugenda wikore ibinyoma byawe n'amafuti yawe yose ukabijyana mu nyegamuriro kandi ukazahura ubyikoreye ubuziraherezo genda shitanira kwirukanye mu izina rya hezo kirisitu genda ujye mu nyegamuriro ikintu by'amunyengamuriro ikintu by'amunyengamuriro ikintu by'amunyengamuriro umwana adahita nyirijuru ndakwingira ngo urambure ikiganza cyawe ku bana bawe ubasendereze niba n'ububasha ubutwari ubudacogora n'ubudahangarwa ubaye gutsinda ibigeragezo n'ibishuko n'imitego ya nyakibi ndagusanga urambure ikiganza cyawe ubahuye umugisha umugisha wawe ubatagatifuze umugisha wawe ubarinde umugisha wawe wakomeze umugisha wawe uzabageze mu ngoma y'ijuru umubyeyi ntuhuye bishyira amariyanda gusanga ubatwikiriza igishura bwawe barinde imitego ya nyakibi uba hafi ubarengere ubasabire kugira ngo bashobore gutsinda nkuko Yezu christian yatsinze bishyira amarengere ntuhuye wibuke ko ntawe ugeze kumva ko washubije inyuma waguhungiyeho ahubwo utakambira ngo umurengere umusabire nicyo cyo gituma nkwizera ndakugana nkuganira ngo umuhagarareho uko nda umunyabyaha umubyeyi umukiza ntibirengagize ibyo mubwira mu byumvu byiteho amina dawuri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwa munsi nkuko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none utubabare ibicumuro byacu nkuko natwe tubabare abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshye ahubwo dukizi icyago amina kuko ubwami ntubuha shanikuzu ari ibyawe nyagasani iteka ryose amina niyubahimana data na mwana nawe umutagatifu nkuko bisanzwe iteka ni wowe niwe n'iteka ryose amina ku izina ry'imana data na mwana nawe umutagatifu amina amahoro ya kirisitu mu banana y'ejo na bikira mariya muzajya ugira umunsi mwiza wa kirisitu umwami kandi muzabe mwiteguye kwa kirine maze murakoze